mukubwira abahungu ngo nupfukamira umugore umunsi wa mbere umwambike umubwira urukundo uzamenye kuzabana nawe n'ubundi upfukamye nicyo bivuga ntiwobana n'umuntu upfu ntiwomupfukamira muhuye ngo ushake kuzabana nawe uhagaze uyu ni wa muhungu twavuganaga twari dutegereje gusohora save the date none ateye iva hande byabaye umukobwa urumva nyine ko yababaye simbitindaho cyane ngo amarajamo icyabaye kibi cyane kiremereye bakora urubuga rw'ubukwe bamushyira ku rutonde rwa mbere yagiraga n'akazi keza ni ukuvuga ngo abantu bose bari biteze kureba icyo wo atwerera wa muhungu amutwerera amadolari 200 abandi bose bagiye munsi ngo y'amadolari 150 none icyababaje ataha n'ubukwe agura n'impano nini abaruja kuyitanga abantu bose bazi ngo ni inshuti yiwe ntibari bazi bya fiancé n'ibyo bavuganye bari bazi ko ari inshuti gusaba abana arampamagara aravuga nti umutima wanje ubabaye kuruta ikindi gihe wigeze ubabara nagize kumuha naramuha amafaranga menshi abandi batatanze icya kabiri byari ngombwa yuko ntanga impano y'intangarugero kandi natasha ubukwe ntamaga inshuti zanje n'urubuga nagenda ushyiraho abandi mbabaye kabiri umutima urambwira ngo umuntu ashobora gutanga impano atakunze uzi ko umuntu ashobora gushaka umugore akabaho nawe asa n'umugore uzaba umugabo ariko kuba umugabo ntibyoroshe niba ari ikintu kigoye ni ukuba umugabo muri iki gihe no kuba umugore muri iki gihe yavuga mu magambo yoroshe ko umuntu ashobora kuba umuhungu akaba umukobwa ntabe umugabo ntabe umugore ushobora noneho no kuba umuhungu ukaba umukobwa ukaba n'umugabo ku bagabo ukaba n'umugore ku bagore ntube umupapa ntube umumama kirimo kwica abantu ni ukubwira umuntu ngo uramukunda ukamukorera twa tuntu tutuwe mu gihe twose murya mujya mwoherezanya ugapfukama wamara kumushaka rwa ijambo ndagukunda gahera ku munsi wari mubwiye mukabana noneho ritaba mu kanwa numenyereza umuntu ndagukunda uzayihorane numenyereza umuntu impano uzazihorane uzi ko hari umugore umara gushaka agaturana ubucuku imizi yose ariko ni n'umwanya wo kugira ngo tuganire n'aba ngaba tuganire n'abandi bose abubatse ni televiziyo nziza abatarubaka n'amakuru meza bakeneye tuganire hejuru y'uyu mushinga utaratangiwe n'abantu umushinga imana yonyine yatangiye ndavuga utuntu nka dutanu cyangwa dutandatu kugira ngo umwanya waje gukoreshe neza dutanu ndavuga muri rusange aka gatandatu niko ngaruka kuri kiriya gice nasomyeho ubundi maze imyaka 2022 ndimo ndasingira umwaka wa 2023 mu mpera z'uyu mwaka ndi mu rushako nkaba no mu mwuga usanzwe w'ibyo nkora mfite aho mpurira n'urushako kubera ngira ngo ibyo byombi urwo ruhurirane kuba mu rushako kuba umushumba kuba no mu mwuga usanzwe mpura n'abantu bo mu rushako hari igihe umunsi nk'uyu nguyu hazamo amagambo menshi nyamara atari ngombwa cyane kuko ntitwoyavuga n'ubundi ngo tuyarangize cyane cyane ku bageni hari ibitabo twabahaye hari ibitabo twanditse hano mu rusengero bibafasha hari amasomo bakorerwa maremare agira niti ishuri ry'urushako kuko rimwe inyigisho bakora online hari inyigisho bakora face to face hari ibazo bakora hari ibazo basubiza hari ibiganiro byihariye n'abashumba murumva yuko amasomo muri rusange bayahawe ariko kwibutsa ntabwo ari bibi kwibutsa bifasha nanone kumenya ikintu umuntu agiyemo nubwo yari asanzwe akizi cyane cyane ko urushako rutoroshe kuko narimbabwiye nubwo maze mu imyaka 2022 nzi neza yuko urushako rutoroshe kuko niba hari ikintu kigoye n'umwe guteranya na rimwe hakaba nanone rimwe bisubiremo nigeze kujya gusezeranya ubukwe mu Bubiligi igihe runaka ngira ngo ni 2009 cyangwa 2010 umuntu arambwira ngo amagambo yose wavuze nayo yuvise ngo ariko wasize ahantu hatuma ndakurikira kandi ntumva abashumba ngo nuko wavuze ngo umuntu azasiga se na nyina ngo abane n'umugabo wiwe ngo hanyuma cyangwa abane n'umugore wiwe vice versa niko bimeze
ngo hanyuma ngo bombi babe umuntu umwe ngo ibintu zo kuba umuntu umwe cyangwa zo kuba umubiri umwe bitewe na verse y'ibiri wakoresheje hari ijambo ry'Imana cyangwa biriya yera ngo nizo bintu bigoye mu buzima ambwira ko yashatse inshuro zigera kuri eshanu iteka yasangaga harimo incompatibility zivuga yuko we na mugenzi we badashobora kuba umwe aramwe nti rero ndashaka kumenya uwo ngo uzaba umwe tukabana tukaba umuntu umwe tukubaka kimwe ibyo rero ni ikibazo gikomeye ndetse nta n'umuntu wagisubiza icyo ni igisubizo cyonyine Imana yatanga kigakunda ariko abantu ntawo gishakira igisubizo ngo gikunde kubera yuko kubana kugira ngo mube umuntu umwe bitoroshe cyane reka mvuge iki kintu ca mbere navuze ko mvuga kuri nka gutanu cyangwa gutandatu ukwa mbere nuko nubwo abantu babana ari babiri bigira umwe chef iyo jambo riragoye kuryumva dusigaye tunarivuga dutinya kubera yuko iyo utize uvuga ngo umugabo ni umutwe turimubwira hanze bakatubaza ngo se abaye umutwe gute abaye umutwe gute ko abantu bose bagomba kuresha ari uburinganire ni gute moye muzana mw'ivy'imitwe murumva yuko bitaba byorosha ariko bibiliya ni kwivuga iyo bibiliya ivuga ngo umugabo ni umutwe mu kiratini ni naryo jambo rikoreshwa mu mategeko kuba avuga premise cyangwa umuntu uprima cyangwa uza mbere ubundi niho hazamo za preseance numwe muri bagenzi be nimba ivuga neza kugira ngo byumvikane nka kwakunda abantu bose bari abanyeshuri umwe akitwa chef de classe buriya chef de classe ntabaye igihangange kurusha abandi ntahawe kwica no gukiza nta burenganzira budasanzwe anagira uretse yuko ahantu hari abantu babiri hagomba kuba umwe uleadinga nico bivuga ni team leader iyo byise team leader ni byiza ariko biravuga ngo ni umutwe umugabo ni umutwe l'homme est le chef du foyer niko birivuga le mari est le chef de la femme niko versions zimwe na zimwe zivuga muri kira gice cya 5:23 cy'igitabo cy'aba Efeso bivuga ngo ibyo twari tumenyereye rero yuko abantu bategeka imiryango umugabo avuga abandi bose bagaceceka umugabo setting amahame mu rugo hari abagabo nyine bazi kubugendera ubwo bushefu hari uwigeze ambwira ngo iyo ngo ari mugo mu rugo mu mugore nta ntapfokora sinzi ijambo yavuze ngiryo kuko uvuga nta ntakopfora icyo kinyamune ngikiransize ngo nta gukopfora nta nubwo ngo iyo yinjiye amaradiyo igomba kuba silence radio kwa kundi radio izima iyo mwaye mwumva nk'amakuru ni mwabyumvise kuri keyboard bikicomora muzamo se bigenze gute hari umugabo uzi ukunda ngo yinjire ibintu byose bifunge radio zifunge umuntu aba ngo ninde uhawe ujwigira ubwana bugafunga bukaja mu byumba bukihisha arambwira ngo niko abana n'umugore wiwe ndamubwira ngo ntimubana umunsi yamenye uburenganzira bwe umunsi yatangiye kuvuga ntimuzakomezanye yamibwira abantu ni illustration ziza ifasha ngo mu myaka nk'ibiri ya mbere umugabo ngo azavuga umugore akumva azavuga umugore akumva umugore akexecuta ngo nyuma y'imyaka ibiri jane cyane ngo iyo umugore yabyaye mu miryango imwe n'imwe cyangwa mu moko amwe namwe iyo yabyaye umwana w'umuhungu ngo nawe agatangira kuvuga kandi yatangira kuvuga akavugira hejuru termake umugabo bimusiga umugabo agaceceka akaba ari wo wumva no kuvuga ngo uryo utaravugaga atangiye kuzamura ijwi kandi azamukanye ibirarane by'iminsi myinshi yavuga ngo umugabo agatuza ngo hanyuma bagira nk'imyaka itanu uryo wamenyereye kuvuga undacecetse n'urya watojwe kuvuga nyuma yuko aracecetse ngo bakavugira rimwe abaturanyi bakumva ibi nibyo bihari nuko mungonishi baraceceka ariko bavugira rimwe abaturanyi navuze buriya niba abantu bambara ibintu by'umukara niba bavoka niba mudugudu n'abandi bose bavuga ndi muri ruya rugo murebe uko bimeze abantu batangiye kuvugira rimwe iyo abantu bavugiye rimwe rero nta gahunda nta mutimulida nico gihe basakuza nico gihe imanza ziza nico gihe n'ubutane n'ibindi byose bisa nk'ibyo ngibyo biza bivuga ngo nituvuga ngo umugabo ni umutware ntibiravuga yuko umugore asuzugurwa yambuwe ijambo atagira ijambo mu rugo biravuga ngo
ahari company hose hagomba kuba team leader, ahari igihugu hagomba kuba president, ahari umuryango hagomba kuba uyobora. Ntibishoboka yuko abantu baba ari babiri badafite nibura umu team leader, nico bivuga. Iyo ni ihame rya mbere bageni muryumve cyane, umugabo ni umutware. Ariko ntibivuga yuko umugabo utwara atwara nabi cyangwa ategeka, ahubwo atwaza urukundo. Mwibuke ndagenda mbigarura kuri Kristo n'itorero, intambwe ya kabiri cyangwa ijambo rya kabiri. Imana ntiyasabye umugabo n'umugore gukora ibintu bimwe kandi baje kuzuzanya, ni nacyo bita kuzuzanya ubundi. Babaye bakora ibintu bimwe, babaye bateye kimwe, babaye bakora bimwe, ntiyaba hariho kuzuzanya. Niyo mpamvu ibyo turimo kwita urushako rwa none barimo bahatera n'amatoro ngo byakira byemere mu bihugu bimwe na bimwe. Murabizi neza ni deba ihari iri ku isi hose, yageze no muri bene wacu, yageze no mu bana bacu. Mbega we, nibutse amagambo akomeye. Uyu munsi mu gitondo nabyukiye kuri video iremereye ku mbuga n'inshi ndiho, bavuga umuhungu nzi w'ahantu nzi wavukiye mu gace navukiyemo, avuga yuko Bibiliya yemera umuntu gushaka abagore benshi. Arabidefanda, arabivuga, ashyiraho audio yindi akazaru akavuga n'amakuru ya ba Petero ngo n'abagore babo. Biteye ubwoba, ubujiji. Ubu niba gishaka yuko tubivuga, ubujiji, injiji. Kandi zisa nkaho zize zifata ibyanditswe zikabisobanura uko zishaka kubera irari n'inyungu zabo. Kibazo gikomeye cyo mu kinyejana cacu. Bibiliya ivuga umugabo n'umugore, ivuga ko ari abantu baza kuzuzanya. Hari ijambo mu kigiriki cyitwa ezer. Ezer niryo ryasobanuwe mu cyongereza rikavamo helper, niryo ryavuyemo inede semblable cyangwa kiri semblable mu gifaransa. Ezer rizari koreshwa ahantu henshi mu buryo butandukanye. Ijambo deputy buriya ni ezer, ijambo elder ni ezer. Rikoreshwa iyo bavuga umuganga bakavuga n'umuhede. Nta muganga wabaga adafite umuhede, ntibikunda. Nta mwubatsi wakubaka adafite umuhede, ntibikunda. Nta mushoferi mwiza utwara ziriya bisi nini udafite umukomvoyeri. Sindimo mvuga ngo umukomvoyeri ni mutoya, sindimo mvuga ngo umuhede ni murumuna w'umuganga. Ntabwo buriya umuforomo ari murumuna w'umudokiteri. Oya, bakora imirimo itandukanye, baruzuzanya. Umwe adahari undi ntiyuzuye. Nico Bibiliya buriya ivuga, ivuga ezer. Umugabo udafite umugore ntiyuzuye. Si byiza ko umuntu aba wenyine, zamuremera umufasha umukwiriye. Ezer uza kumwuzuza utandukanye nawe, aje ameze nkawe ntamwuzuza. Niyo mpamvu homosexuality cyangwa ziriya mariage z'abagabo n'abagabo n'abagore n'abagore ni creation imen, ntibikunda, ntibuzuzanya kuko bameze kimwe. Ni nko gufata plus na plus. Abize physique barakubwira ngo positive na positive ntizicana, hagomba kuba positive na negative. Ikijya kimbabaza nuko bashaka kubana muri ubwo buryo, hanyuma bagashaka ngo badopte abana babandi. Niba mushaka muri ubwo buryo muzabyare, niba kuzara bitaje muzagume gutyo, kuko nibyo mwahisemo. Umufasha umukwiriye. So ntibakora ibintu bimwe, ntibagira n'inshingano zimwe. Bibiliya iyivuga cyane ku nshingano z'umugabo n'iz'umugore. Ubundi inshingano ni icyenda, sinazivuga zose ngo bikunde. Reka mvuge gusa zibiri. Imwe nibwira umugabo ngo akunde, indi ikabwira umugore ngo yubahe. Izo ngizo nizo zikomeye cyane. Nubwo zigenda zuzuzanya nanone, ntiwakunda utakubaha, ntiwakubaha utagukunda. Ariko uru rukundo Bibiliya ivuga ruratangaje. Si urukundo rwo mu gihe cyacu, rwo mu kinyejana cyacu, rw'abantu bikundira mu bandi, rw'abantu badakunda ahubwo bikunda. Ni urukundo rwa Kristo n'itorero. Bagabo mukunde abagore banyu nk'uko Kristo yakunze itorero. Bivuga ngo Imana yavuze urukundo urwo ari rwo itanga na standard yarwo. Niba hari ijambo rigoye kumva, tugomba kwitondera, ni urukundo.
korugira definisiyo nyambwira abantu mu yandi magambo yose hari ge biri yavuga itambuka akaba nayo idefinisi ki jambo kwizera iraridefinisa abayobora 11 ijambo urukundo irarudefinisa ikavuga ningero bakorinto ba mbere 13 muzabirebe ruri ihangana rugira neza ntirwikuna harimo urutonde no kuvuga ngo hari definition par enumeration kandi ubirebye ndakindu na kimwe kiri muri arutonde coroshe ahantu bavuga ngo nubwo umuntu yotanga ibyiwe ngo bihabwa abakene ngo akagera naho yitanga ngo adafite urukundo niba ndwigeze kucyanda abantu tuganira kuri ya jambo twibaza ico risobanura ese umuntu yotanga ibyiwe yo kwitanga adakunda benyibutse umuntu umwe wambwiye ngo nongeye kubabara n'umukobwa yatashe ubukwe yakundanye n'umuhungu baravugana barumvikana hasigaye nko meza abiri ngo ubukwe bube mu gitondo kimwe bamwohereza ifoto y'uwo muhungu yapfukamiye undi mukobwa yamwambitse impeta bavyita ngo n'ugutera ivi aravuga ngo ikintu birashoboka uyu ni wa muhungu twavuganaga yara twari dutegereje gusohora save the date none ateye iva hane byabaye umukobwa urumva nyine kuyababaye simbitindaho cyane ngo amarajamo icyabaye kibi cyane kiremereye bakora urubuga rw'ubukwe bamushyira ku rutonde rwa mbere yagiraga n'akazi keza ni ukuvuga ngo abantu bose bari biteze kureba ico wo atwerera wa muhungu amutwerera amadolari 200 abandi bose bagiye munsi ngo y'amadolari 150 none icyababaje ataha n'ubukwe agura n'impano nini abaruja kuyitanga abantu bose bazi ngo ni inshuti yiwe ntibari bazi bya fiancé nibyo bavuganye bari bazi ko ari inshuti gusaba abana arampamagara aravuga nti umutima wanje ubabaye kuruta ikindi gihe wigeze ubabara nagize kumuha naramuha amafaranga menshi abandi batatanze ica kabiri byari ngombwa yuko ntanga impano y'intangarugero kandi natasha ubukwe ntamaga inshuti zanje n'urubuga nagenda ushyiraho abandi mbabaye kabiri umutima urambwira ngo umuntu ashobora gutanga impano atakunze adafite urukundo naho uzi gutwerera umuntu udafite urukundo onoya baravuga bibiri bavuga ngo ibyo mukora byose mubikore mu rukundo mbabwire bageni nufashe umugabo wawe ujye ubikora kubw'urukundo rw'Imana nukorera umugore wawe ujye ubikora kubw'urukundo rw'Imana nufasha undi muntu uwo ari we wese ujye ubikora kubw'urukundo rw'Imana kuko ibintu byose dukora tujye tubikora tuvuga ngo turi abana b'Imana mu ijuru twandikishije turimo turagera ikirenge mu cya Kristo iryo ni ijambo rikomeye cyane bagabo mukunde standard ni urukundo rwa Kristo n'itorero rurihangana rugira neza n'ibindi bagore namwe soyez soumis be submitted nibari kintu kigoye ni umugore uri submissive muri iki gihe biragoye we kubona umuntu uca bugufi abagore baca bugufi sinzi simvuze ngo ni bose ariko ni bakeya iki kinyejana cyuzuye abagore bahagaze kurya muri mukubona bapfukamirwa ibo baza bashaka ngo ayo mu rugo bahagaze nyine mukubwira abahungu ngo nupfukamira umugore umunsi wa mbere umwambike umubwira urukundo uzamenye kuzabana nawe n'ubundi upfukamye nicyo bivuga ntiwobana n'umuntu upfu ntiwomupfukamira muhuye ngo ushake kuzabana nawe uhagaze mwabyumvise basore muze mupfukama muzi icyo musobanura ni umunsi wa mbere uhuye n'umuntu ngo urapfukamye akubereye Imana uramupfukamye hanyuma uzabane nawe uhagaze ntibikunda azahora gupfukamisha nyine kuko yakubonye amatwi hari uwambwiye ngo abahungu bose bapfukamye ngo nibakishwa kuvuga ngo umugore azaba ngo caha kataha kuko wiyimye ijambo urukundo tuvuga si bene urwo sumisyo ntabwo ari agahazo sumisyo ntabwo ari uburetwa sumisyo ntabwo ari ubuhake sumisyo ntabwo ari ubucakara sumisyo ni mu rukundo nyine
kuganduka ni mu rukundo buriya imitima iyo yagandutse ni urukundo rwuzura nuko roherana mu yandi magambo gatatu mu miterere ye umugabo n'umugore baratandukanye zo simbisobanura cyane ariko abantu bize psychology cyangwa psychology barabizi psychology y'umugabo ni ikintu kiremereye abantu bagomba kwiga cyane nkundi jambo Dawidi yabwiye Salomo ngo uzaba umugabo swae nom ke jambo ndarikunda ugende uzabe ubuziko umuntu ashobora gushaka umugore akabaho nawe asa n'umugore uzaba umugabo ariko kuba umugabo ntibyoroshye niba ari ikintu kigoye ni ukuba umugabo muri iki gihe no kuba umugore muri iki gihe yavuga mu magambo yoroshye ko umuntu ashobora kuba umuhungu akaba umukobwa ntabe umugabo ntabe umugore ushobora noneho no kuba umuhungu ukaba umukobwa ukaba n'umugabo ku bagabo ukaba n'umugore ku bagore ntube umupapa ntube umumama ko na izo nzego gukoresha tuziratandukanye nyabibwira abantu hari ukubwira ngo ngoye ubona ashatse ngo nagahungu ka nyina ibintu byose bikorwa muri uru rugo ni nyina ukomanda nyina afatishe kuri remote remote ni telekomande iyo yavuze ngo tugende turagenda iyo yavuze ngo nkubita arankubita iyo yavuze ngo tugabe turagaba icyagazeho ndi gitango ni ukuvuga ngo umuhungu aracyari umuhungu ntaraba umugabo arakubwira ngo aracyari umuselibateri twujuje de selibateri marie bagenda batavuze wari wabona umuntu kandi bamwe n'abayumbe n'abayumbe umuntu akagenda ageza karara bwaca karara icumweru umugore ataza ahari azamamaze ngo se kura nkuranshinzwe none umuntu yoba yarashatse akongera kuba nk'umusore ntibibaho iyo uri mariye nyine hari uwo babwiye ngo se kutinze gushaka yarageze imyaka nka 40 n'ingahe bene bo baramugendera baramwe nti ugomba gushaka harageze ngo arababwira ngo hari ikintu cyatumye adashaka niki ngo niya bage tuza twambara ngo kubera iki ngo yabonye ari muri umuntu w'amapingu si ni ukuvuga ngo ntazi yuko gushaka n'ubundi ari ukubohwa ari uwo mwamatanye hari uwo mwomatanye hari uwo muzabana karamata hari ugomba gukominika hari ugomba kubwira ngo ndagiye ndagarutse hari n'ingendo utagomba gukora mutumvikanye nicyo bivuga bibiliya ivuga muri Amosi igice cya gatatu ngira ngo n'umurongo wa kabiri ngo two cannot walk together unless they agree babiri ntibashobora kujyana batumvikanye uru ni urugendo par excellence mumenye umunsi rutangiye ntimumenye umunsi ruzasozwa ariko muri uru rugendo le long y'uru rugendo mugomba kujanirana njya mbivuga muri aya magambo yoroshe ubundi abantu bashobora kuba bagiye mu mujyi bombi batajyanye umwe yagera hano kuri kiya agahagarara undi agakomeza umwe agafata akamoto kihuse undi akakandagira umwe agafata imodoka ya taxi voiture undi agafata twegerane umwe akitaba telefone undi agakomeza kugenda umwe agahagarara n'abantu ahuye bishuti undi agakomeza kugenda ubwo ndi mujanye mugiye hamwe hari abantu benshi batanga urugendo bagiye hamwe batajanye urushako ni ukugenda hamwe niyo mpamvu mu mabanga akomeye y'urushako hari communication kandi communication igizwe n'amagambo abiri ni ukumva no kumvwa umeze nk'umuhanda w'amayira abiri werekeye hariya n'izigaruka ugomba kubwira mugenzi wawe ukanamwumva narimo mvuga ngo soyez soumis bagore ni inshingano ikomeye iyo sumisiyo irakomeye cyane kubera ko psikoloji zanyu zitandukanye umugabo hari ukunda ateye iyava akajya akunda icyubahiro nta mugabo udakunda icyubahiro yambwira abantu ngo abagabo baremwe mu cyubahiro ibintu byose ni mu cyubahiro iyo utubashe umugabo urugo ruba rwashize nubwo mwamukiri kumwe mbisobanure cyane hari amagambo wubwira umugabo muri mwembi bigapasa
kandi akakumva kandi iyo tugeze mu byumba buriya no mu masaro n'ahantu turi twembe abagore bagira amagambo aremereye iyo bavuze turabumvira ariko umugore azibeshe mu bantu avuga ijambo rikuyobora no kuvuga ngo reputation y'umugabo iriyandanje icubero ciwe kiriyaje iyo umuntu rero yageze ku cubero cy'umugabo aba yareze wa murongo w'umutuku kuko baremwe mu cubahiro niyo mpamvu Sara ngo iyo yavuga kuri yo Abraham yavuga ngo umutware biri muri rya jambo ryo kubaha nanone kuko umugabo psychologie we ni icubahiro hanyuma umugore niba ufite nakazi nibugira n'ubushobozi nibugira n'amashuri menshi nibugira n'umuryango ukize nibugira n'ibyangombwa nibutuye no muri Amerika sinzi uwo mbaye mbwira uwo ari we ariko ndagura ngo niba uri umugore wige kubaha umugabo mu ruhame unamwubahishe mu buzima bwe bwose kuko abagabo bakozwe mu cubahiro ngo abantu bagiye kwiga inyigisho z'abashakanye hano mu Rwanda ngo hanyuma ngo baravuga ngo abagabo batari inganzwa bazamura ibiganza bose abagabo nka 99% kujana bose barabizamura babona umugabo umwe utaka izamuye ikiganza baramubaza ngo se watuhe ibanga ry'ukuntu we umugore atakuganje ko abantu bose ngo aravuga ngo umugore yambwiye ngombe nkuzamura ukuboko ni ukuvuga ngo niwe wari inyuma y'abandi yambwiye ngombe nkukuzamu ni ukuvuga ngo uwo mugore yamubwiye nyine mu ibanga agira ukuntu abigenza abagore rero nimushaka kuyobora ingo zanyu mubikore mu ibanga no mu rukundo iyo wakunze umuntu wamuyobora kuyobora umugabo ni urukundo ni ugukunda umuryango wiwe wakunze umuryango wiwe akabibona ukamukunda akabibona ukamwubaha ukabibona ibisigaye urayobora kane bagore nubwo umugabo yaba ari umukristo nubwo umugabo yaba atinya imana nubwo umugabo yaba gukunda tuzashira umugabo mu nguni inguni mvuze ni point de no retour no gushira umuntu ahantu byanze bikunza agomba gushaka inzira ku ngufu kandi iyo nzira ashatse ku ngufu ikaba ariyo kugenda tuzamugeza ahantu hatari igaruriro sinzi impamvu ngiye kubisobanura ariko ni ijambo rindemereye kuko ndi muguhura na kese zimeze gutya cyane aho umugabo yisanga byanze bikunza agomba kuva mu rugo nta yandi mahitamo nagengane n'abantu mu bitandukanye umugabo akakubwira ngo iteke iyo mbonye irembo ryo mu rugo iwanje umuravyo uratera mu nda kibaza aho ngiye ngasubira aho mvuye ni ukuvuga ngo banye n'umugabo napwe n'umugore utwikana inzu uwo mutwikira inzu abanye n'umugore w'induru wa mahane mu rugo niho hantu mu buzima busanzwe umuntu yagombye kugera gatuza karyama gasinzira nyambwira abantu umugabo we bazamusuzugure mu kazi bamusuzugure mu rusengero bamusuzugure mu muryango wabo bamusuzugure kubera atize bamusuzugure kubera atazi kuvuga bamusuzugure ABCD ariko nagera mu rugo yubaho ahandi umugabo yagombye kugira security iruta ahandi hose ni mu rugo ariko ikibazo gikomeye kiremereye nuko abagabo benshi bafite insecurity mu mago yabo bisanga bafite security hanze ya mago umugabo akakubwira ngo uziko nta na rimwe ndataha mu rugo mbere ya saa saba saa munani ngo impamvu nta saa saba saa munani ni ukugira ngo nsange nyamugore yaryamye yasinziriye hanyuma ngo akabyuka mbere uzi gutaha saa munani ukabyuka mbere ni ukuvuga ngo mu rugo ni ahantu h'umutekano muke cyane umugabo ni umugeza mu nguni bene aho ngaho umenye yuko mutari kumwe yambwira abantu muri Congo iyo batora abadepite bajya batora abadepite bagatora n'abasipleya ni mukubwira abagore benshi ngo abagabo bafite abagore babo ariko hari n'abasipleya benshi nibwo bwa mbere
uganira n'abantu batanu bakakubwira ngo twebwe n'uwo ushaka ku rugo rwa kabiri kandi akaba ari umukobwa mutoya utarashaka ngo abagabo barabuze sinzi niba barabuze cyangwa niba batarabuze ariko icyo nzi nuko nudafata umugabo wawe neza hari abakandida biteguye kuzisenya bakobwa bacu mubyumve cyane sekirite yose umuntu agomba kuyisanga mu rugo ni umugabo yagombye kugera gatuza mwibuke umuntu uvugwa muri Mariko igice cya gatanu wari urwaye amadayimoni wahoraga ngo mu bituro ahuye na Yesu amaze kumukiza yaramubwiye ngo subira mu rugo bivuga ngo ahandi hose yari muri security amaze gukira yaramubwira ngo usubire mu rugo mu yandi magambo umugabo yagombye kuba ajya mu rugo niho handi yagombye kuba yishimira niho handi yagombye kuba yisanzura rero nubona umuntu ntarya mu rugo ntataha mu rugo ntatinda mu rugo arababwa hageze uzamenye yuko wamushyize kuri age age nahangaha ku nkombe If he's staying on the edge, at the edge, he's going. Kandi nagenda wamushyize kuri point de no retour, kumugarura bizagorana. Gatanu, nagera kuri gatandatu soze, ibyago bikomeye kurushako. Ni igihe umugabo abana n'umugore kubera gusa ko yubaha Imana. Kubera gusa ko ari umukristo kubera gutinya gutabana canga kubera ikibazo cy'ubugingo bw'iteka ryose ibyo ni byo byago bikomeye ni ukuvuga ngo ubanye n'umugore canga n'umugabo malgré toi ni ukuvuga ngo benshi ni nako babayeho muri komunote zacu ariko nivuga benshi nimugire ngo ni 50% cyo kwari gatatu kujana deja ngere kuri kabiri kujana ngo nibeshi deja impamvu mbivuze nuko bari mu kubana hano ukagira ngo barabanye bamara kugera muri Amerika bamara kugera muri Canada bamara kugera muri Australia bakakwereka yuko batari babanye na hano ushize narababwiye nagize Edmonton umuntu arambwira ngo ndashaka yuko ukora mediation umugabo n'umugore bashwanye vuganye n'umugore arambwira ngo uyu mugabo yigeze kunkubita turi muri Kongo umuntu yamukubitiye muri Kongo banyura mu kindi gihugu banyura hano mu Rwanda bagera n'ahandi icyo ngicyo bagezemo ni cya kane hahise imyaka icyenda ngo amukubise kandi uko gukubita ntankuvagira yabyo aravuga ngo yazagira ngo yakubise imbwa ngo namwituye ngo agenda tuze urumva icyo bivuga ngo na hano ntibari babanye yari yabuze ahagendera nimo navuga ngo benshi babanye n'abagabo babo kubera abana inshuro nyinshi barambwira ngo kubera yuko abana bakiri bato ndabyihanganira ngo umwana naja muri interna fini bivuga ngo babanye ku bw'abana abandi bakakubwira ngo tuba mu byumba bibiri ngo ariko nyine ngo urabizi byo muri komunote yacu ngo nibatangira kunshyira sitati y'umudivorce ngo urumva ko bigoranye ngo niyo mpamvu bisa nkaho tubana ngo ariko ndi tubana hari abadivorce ariko qui vivent muri separation de fait baba mu zimwe same roof but not as couples bivuga iki biravuga ngo ubuzima bwabo bwaratandukanye basigaranye gusa kuba bari kumwe kugira ngo abantu batavuga badahabandi inkuru njambwira abantu tukabane n'umuntu kubera abandi tukabane n'umuntu kubera kurera abantu tukabane nawe ye uzabane n'umuntu kubera umukunda kandi urwo rukundo ni rutangira kugabanuka urukundo uzarugaburire rumeze nk'umuriro umuriro bajya bawugaburira ingwi bakawugaburira amakara bakawuhatima bigakunda niko bivuga urukundo ni nka jardin bajya bayihata amazi bagashyira fertilizers niko bigomba kumera urukundo ntabwo ari ikintu cyuzura umunsi umwe umuntu agomba kugikoraho You have to renew your commitment. Niko bigomba kumera. Kirimo kwica abantu ni ukubwira umuntu ngo uramukunda, ukamukora twa tuntu tutuwe mu jitwe twose murya mujya mwoherezanya, ugapfukama wamara kumushaka, rwa ijambo ndagukunda gahera ku munsi wari mubwiye, mukabana noneho ritaba mukanwa.
numenyereza umuntu ndagukunda uzayihorane, numenyereza umuntu impano uzazihorane, kandi uzahora ukora creation. Urukundo ni innovative, rugira innovation, rugira udusha. Yes, wambwiye ngo iyo gushaka ubwa kabiri itabica ngo twari kuba twaratandukanye kera. Naba n'ubu ngubu aracyatekereza ko ari icyaha, benshi ubu ngubu ntibabitekereza, kandi bari mu kuza abashumba bakabasezeranya. Ntuzabane n'umuntu kubera ubugingo bw'iteka, ntuzabane n'umuntu kubera gutinya imiryango, ntuzabane n'umuntu kugira ngo murere abana mubigize hejuru. Uzakunda umuntu urukundo, niko Kristo abana n'itorero, niko bimeze. Gatandatu, inshuro zose ngiri kuri ya ngingo ni ukuvuga ngo ugomba guhora ubwira umuntu ngo uramukunda, nawe agomba kuba akwereka yuko ari musha. Uzi ko hari umugore umara gushaka agaturana ubucuku iminsi yose? Yego, yego rwose. Ubucuku ni ukuvuga ngo ntakaraba, ntaca, ntamera neza, ntifata neza, ngo kuko yarangije gushaka. Nkunda amavuta amwe azavuga ngo yari publicité amavuta yitwa Claire, bashushanyagaho umuntu ngira ngo ni nk'umugore w'umuhinde, bakavuga ngo Claire peut encore être belle, Claire yakongera kuba mwiza. Ni ukuvuga ngo wiyiteho, umugore yiyiteho, umugabo yiyiteho cyane. Inshuro zose Satani aca mu rushako cyangwa rwinjiramo, haba hari umuntu wamutije urufunguzo wamukinguriye. Iyo jambo ryumvikane cyane, ntibishoboka ko Satani yasenya urugo nta muntu wamutije urufunguzo. Buri gihe Abaefeso igice cya kane umurongo wa karindwi aravuga ngo ne donne pas accès au diable, ntibizakunde. Francais kura iravuga ngo ne donne pas accès au malin, tumuhe accès, tumukingurire. Ne donne pas le diable l'occasion de vous dominer, ntuzamuciri irembo. Urugo rwawe rube urugo rwiza. Satani ahora arunguruka, nta rugo na rumwe Satani atagerageza. N'urw'abashumba, n'urw'intumwa, n'urw'abahanuzi, n'urw'imfura cyane. Ingo zose ziragerageza. Mwibuke wa mugani Matayo 7:24, inzu zibiri iyubatswe ku rutare, iyubatswe ku musenyi, ngo zose ko ari zibiri ziraterwa, ziterwa n'imvura, ziterwa n'umuyaga, ziterwa n'imivu. Nta rugo na rumwe rudaterwa. Ntitugira vaccine, nta rugo rugira vaccine y'ibigeragezo. Ariko gubatse kuri nde? Ku rufatiro. Yesu yarimo avuga ngo abumvira ijambo bakarikomeza bameze. Buriya yarimo avuga ngo kataloge y'urushako ni Bibiliya, ni nayo na kataloge mu buzima busanzwe. Aya magambo umuntu ayumvise hari ibintu byinshi byahinduka. Ijambo nasomye ndashoje mu minota itatu ndabwira abantu batambuke, ndarikunda cyane, niba ari uko rizarinyibutsa ibintu zaho nakuriye nibuka. Yavuze ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona, umugore w'imico myiza ninde wamubona. Nimuza gusoma Bibiliya, birige ndivuga uwo uwari we, umurongo wa 14 akavuga ngo ameze, bagenda bavuga ngo uko ameze, ameze nk'iki. Ariko umurongo wa 10 uravuga ngo arusha cyane rwose marijani igiciro. Iriya marijani mu cyongereza bayita rubies, mu gifaransa bayita perle. Perle nyine murabyumva ni mu mabuye y'agaciro. Hari naho bakubwira ngo les précieuses plus que les diamants, biterwa n'ijambo bakoresheje.
ikintu kintangaza ni ikingiki amagambo nk'abiri cyangwa atatu cya mbere nta muntu uratoragura diyama ku musozi nta muntu uratoragura zahabu ku musozi ntibibaho nababwiye ngo izinyibutsaho nakuri aho nakuriye bacukuraga zahabu nta muntu wabonaga zahabu ku musozi twari duturanye nazo ariko kugira ngo uzazigere ugomba gucukura umugore w'agaciro ntabwo aboneka byoroshye bavuga abakomantateri ko iki gice ngo Saloma cyandika ashaka wa mukobwa w'umushunamikazi ngo yohereje abantu 1400 kujya kumushaka ngo abantu 1400 bamara imyaka 4 bamushaka ngo baraza baramubwira ngo hari umukobwa twabonye nibwo yatangiye kumuganiriza no kumubwira za ndirimbo muri wimbo uriyobora cyangwa muri Song of Songs indirimbo za Salomo bivuga ngo ntafa kuboneka muri langaje hano ne bajya bavuga ngo wamukurahe niye wakura uriya mugore arangwa n'ibintu nka 13 ubisomye ni ibintu bikomeye hari amakura abiri bamwe baravuga ngo nta muntu numwe wobzuzuza abandi bakavuga ngo nubwo batabzuzuza 100% ngo ariko hari abantu bagera kuri 90% ni byinshi simbivuga sico nashatse kuvuga ndazi kuvuga ngo uyu mugore ni umugore w'agaciro ukomeye tupfa kumubona gusa zabu bajya mu misozi cyangwa bakajya mu migezi bagacukura bagashakisha birashaka kuvuga ngo uyu mugore umurebera muri character kugira ngo uzamubone n'umunyamugisha umubona utari umunyamugisha ndahura nawe perle cyangwa amabuye y'agaciro si ibintu byo kubonekera bivuga ngo kuba umugore mwiza si ibintu byikora ni ibintu dukoraho kuba umugabo mwiza si ibintu byizana ntiwobisitaraho par accident wabigeraho urabikorera kandi ukabikora kubw'umuryango wawe no kubw'Imana yawe no kubw'abana bawe bavuga mu gifaransa ngo ce qui est rare est cher ibintu byose bigoye kubona biranahenze bene uriya mugore arahenze arimo ibintu byinshi birivuga kuri we ngo umutima w'umugabo uhora umwiringira iri ni ijambo rya mbere rikomeye umuntu umugabo azagenda mu rugendo agasanga ni wa wundi akamwizera batari kumwe ni mukubibwira abahungu ari mushaka abakobwa bo hanze cyangwa abakobwa ari mushaka abahungu bo hanze hari abantu bagerayo akakubwira ngo umutima urashaka kumvayo ngo bambwiye yuko yari kumwe na runaka bivuga ngo uwo si umugore mwiza ni umugore mutandukana ukarwara umutima umugore w'ingeso nziza ntateza umugabo we umutima icisha abantu benshi uruvuga ngo umuntu ngo arapfuye bigasa nkaho yishwe n'umutima benshi ni imibanire mibi yo mu rugo ico kintu cyose ni ikintu tugomba gukoraho ngo ahora amugirira neza muzareba ukuntu amugira neza avuga ibintu byinshi agira umugabo neza hari abana n'abagore babagizi ba nabi abagore babagizi ba nabi baraje nino bameze nabi bararakara bagutuka kuri nyoko bagutuka kuri so abantu benshi bene abo ngabo ni ikibazo gikomeye cyane n'abantu bakoza abagabo babisoni ashobora kuba ari mwiza ku isura ashobora kuba afite akazi keza ashobora kuba afite visa ashobora kuba atuye mu gihugu wifuza kubamo ariko ari umugizi wa nabi abo ngabo siko Bibiliya yavuze ngo ni umugore uhora agira neza umugabo ikindi arakora nishaka ndekera ahangaha ni umugore ukora bagore rero ibya kera bitandukanye n'ibyubu kera abagore bari abantu bicara mu rugo abagabo bagakora ndimwe ndavuga hano aho mucaro murabizi yuko abagore bakoraga cyane n'ubundi ubu ngubu abagabo n'abagore barakora bose bagasangira n'imirimo mubaye bashakwa n'abantu bo hanze mugiye gukora n'imirimo bagabo mubyitegure hari umuhungu nakiri hano muri kicumwe ru missionnaire mu gihugu ndashatse kuvugaho muri community yacu arambwira ngo bamaze imyaka 5 batagira umukozi mu rugo kubera yuko ngo bahisemo kurera abana babo bombi we n'umugore wiwe arambwira ngo azaterura abana akabuhagira akabahindurira makushe agateka agatanagura meza ndamubwira ngo ufite amasomo menshi wo kwigisha abasore bacu muri iki gihe so biravuga iki biravuga ngo wa mugore ntabwo ari umunebwe hari abagore bakubwira abagabo bakubwira ngo umugore wanje ntazi uko igikoni gisa
umugore utazi igikono uko gisa wisiga iminwa akisiga inzara ntategure mu gikoni uwo si umugore azi kwiyitaho ntazi kwita ku mugabo we umugabo buriya ni ukumugaburira ni ukumwitaho so ntibivuga ngo bagore bakore bonyine abagabo ntibabafashe ariko biravuga ngo uriya mugore si umunebwe ni umukozi uriya mugabo si umunebwe ni umukozi nta kintu kibi ngo kutaba umukozi nimushaka gutoza abana banyu gukora muzaba abakozi mujye mubyuka kare nta kubyuka mutinze yambwira abantu nubwo utagira n'akazi umuntu utagira akazi n'ubwira akazi agira akazi ko kwerekana yuko agashaka nubwo ngo abyuka ashaka akazi harakazi buriya mu mategeko yacu ejo bundi bakoze ikintu kidasanzwe muri uku kwezi gushize iteko riravuga ngo umuntu azajya divorce na mugenzi we bazajya babara n'imirimo y'umurugo kera bavuga ngo safety y'imitungo ubu bazajya bavuga ngo yasigaraga mu rugo bamuhembere ko yasigara mu rugo bamuhembere ko yareraga abana bamuhembere ko yabateguraga bajana ku ishuri kera siko byari bimeze kera babaraga yuko ntacu winjiza ubu ngubu iriya mirimo mu rugo irahemberwa so uriya mugore rero bibiri imivuga no umunyamirimo imana idufashe tube abagore nkabo tugira abagore nkabo tugira abagabo nkabo nibigenda kuriya tuzagira ingo nziza abantu bose bifuza